Nabaye muri iyo nama bayita imitingi, yari ihamagajwe n'abayobozi ba AFC M23, yakozwe na Corneille Nanga. Hariho abantu benshi cyane. Imitingi yarangiye, noneho abantu bariko bataha, nibwo haje guturika ibisasu bibiri za grenade tutamenya aho ziturutse. Ibyo bisasu, gerageza utubwire aho byaturikiye. Ese byari byerekeje aho abo bayobozi bari, cyangwa se n'ibisasu byaturikiye hagati mu bantu? Byaturikiye hagati mu bantu. Abayobozi bari bamaze guhaguruka, bamaze kugenda. Aho imitingi yabereye ni muri rond point, ni ahantu bita kuri Place du 24. Abazi Bukavu, ni ahantu hitse cyane mu Gitaba. Ariko uko babivuga, kuko ntawuja kubaza ahaturikiye igisasu uko bimeze, buri muntu wese yakizaga amagara yiwe. Uzaturikiye hagati mu bantu cya gihe abantu batangiye kuva aho bari bataha. Hari abantu benshi, urabona nti bagendaga bihuta, bari bakiko basunikana nyine, ariko abayobozi bari bamaze kuhava. Ndetse naje ukubwira nari maze kuhava, bampamagaye bambwira kuko bisigaye biba nyuma yacu. Hari abapfuye, abakomerekeye muri icyo gitero? Birumvikana, hari abantu benshi nta buryo batari gukomereka. Hapfuyemo bamwe tutaramenya umubare. Bavuze ko hapfuye abantu bashobora kugera nko kuri batanu cyangwa bane. Bamwe bari bavuga ngo bane babonye, ariko biragoye kugira ngo umuntu avuge ngo bapfuye, kuko bose birukaga bakabona utashoboye guhaguruka. Abandi bakomeretse bajanwe mu bitaro. Abari mu bitaro bavuze ko bamaze gushika inkomeri 10. Ariko abapfuye, ndavuga uko nabwiwe, sinahagaze kuko abantu benshi bagumye biruka, ariko abantu bari bamaze nyine nko kurekurana, batacegeranye cyane, nicyo gituma hatashoboye gupfa abantu benshi. Haba hari abantu bigambye icyo gitero, cyangwa se hari aho bakeka ko bashobora kuba aribo bagabye icyo gitero? Abigambye icyo gitero ntibaraboneka, ariko mbere y'uko iyo mitingi abantu bayitabira, hariho message yasohotse ya audio igenda ivuga ko badashaka ko iyo mitingi iza. Hariho Abazalendo bayiyitiriye bavuga ngo byanga byakunda abitabira iyo mitingi baraza kuhabonera ibyago. Babivuze uhereye ejo, ariko abantu nyine barabyirengagiza. Abantu baje ari benshi cyane, habonetse abantu benshi birenze uko umuntu yabitekerezaga. Uravuga ko hari abari batanze amakuru ko ibyo bitero bishobora kuza kugabwa. Ese mwinjira aho habereye iyo mitingi, umutekano wari wifashe gute? Higeze habaho ibikorwa byo gusaka abantu kugira ngo bamenye ko abinjiye batinjiranye ibisasu nk'ibyo byaturikijwe? Hari abantu benshi bitari gukunda ko basaka buri wese. Umutekano wari umeze neza cyane, ntawavugaga nabi, ntawabwiraga uwundi nabi, ntawagendaga asa n'uhaswe. Abantu bose bagendaga babyishimiye, surtout ko hano iwacu ibintu by'imitingi birahaba cyane, kandi iyo si yo mitingi ya mbere ibaye. Umunsi mbere bagifata hano i Bukavu, hari iyindi mitingi yabereye aho bita Imbuba kuri Fever. Abantu baba benshi, ntibashoboye kugera no kumvikana kuri ku wari kuvuga, usibye nyine abari bamwegereye. Noneho barahindura, kubera ko abantu babyitabira ari benshi, barahindura baja kuri iyo Place du 24 ishobora kwakira, ngira ngo nubwo Abanyabukavu bose bari kuza. Mu gusoza, bwana Mushengero, nubwo icyo gitero cyabaye, ariko mbere yaho hari habaye iyo mitingi nk'uko wabivuze, yayobowe n'umuyobozi wa AFC M23, Corneille Nanga. Nkawe witabiriye iyo mitingi, icyo wakuye mu butumwa bwana Nanga yagejeje kuri iyo mbaga ni iki? Ubutumwa yibanzeho bwari butumwa nyabaki? Ubutumwa bwiwe bwari ukubwira Abakongomani ngo tugire ubumwe, tugire amahoro, dusenyere ku mugozi umwe, twubaka ubumwe bw'Abakongomani, amacakubiri ashingiye ku moko ashire, amacakubiri ashingiye ku ntara buri muntu akomokamo ashire, ibyo kubesha ngo iyi ntambara ifite ikiyihishe inyuma, balkanisation, biriya byo gucamo igihugu, ati ibyo ni ukubesha. Ndetse n'ikibigaragaza, ndi kumwe n'abantu bava mu ntara zose zigize Kongo, bavuga ngo intego yacu ni ugushika i Kinshasa. Kongo izakomeza ibe Kongo imwe, kandi Abakongomani bazakomeza baba Abakongomani, ubwoko bumwe budafite amacakubiri niyo baje kurwanya. Nibwo butumwa cyane bagiye bagarukaho bwose. Ni ubumwe bw'Abakongomani. Joseph Mushengero, tuvuganye uri i Bukavu mu ntara ya Kivu y'Epfo, ndagushimiye cyane kubw'akanya uhaye Ijwi ry'Amerika kugira ngo tuganire. Murakoze, bwana Edi.